nsubikira habona bayajiko ikofi nk'umusazi ndashaka ko bayajirangiza akazi kajya ku mazi Sine uri kuri imiranga nari ko hagiye ahubwo sikari nategereje papa karatumye yambwiye ngo arantuma papa yagiye mu gitondo kare mana ahubwo njye rero ni nategereje nyine papa yagiye kare mu gitondo nanjye ndi kwitegura ngiye ku kazi sikari we ni nategereje kuva mu gitondo ubwo nyine urihangana uramutegereza si mama ko nanjye nari mfite gahunda y'ahantu ngiye kandi nawe ukaba ugiye n'ubwo urukumva biragenda gute ubwo nyine ngiye ku kazi urategereza Samantha ari we uza nuko namara kuza nyine ni kuri bugende ayiga we ayiwe ese urakaginga ubona Samantha araza ajyane nk'umuntu yigendere ko urukundebera mana yanjye ndarambiwe ubundi araza ajyanye bro gusa nkaho waranduwe mani shawe watinze ukuntu narambiwe nyine turi kumwe ariko nawe muri izi minsi usigaye ufite akaguru ko kugenda kandi urabizi ko papa bimenye ya maguru yayaca ntizazabimenya ati mba ngiye kuryoshya gusa wowe bro wowe waguma wicaye hano mu gipangu nzi nubwo aza n'ibintu byatange ntabwo ari ibintu byatange urabizi ntabwo azabimenya ariko aha kanigendere ubwo ibyo ni ibikureba nyine none ariko mva bro ntuzandaburize nyine ibyo ni ibikureba nyine nyine wowe ntuzandaburize bimbwiye iki Aye mite ba mi. Ya. Mbega umunaniro we. Ariko se abantu hano hose bashize mu inzura. Samantha. Enda hano mu rugo si. Amakuru si. Shawe nzanira n'amazi yo kunywa sha. Madame arahari. Bagiye. Azana amazi uze tuba tunaganira. Sha no. Bagiye sha. Zana amazi nta kibazo. Ngo bimeze bite si ngwino wicaye tube tuganira. Nari mvuye mu mwuka bagiye ryarise bagiye aho bagenda hashira ariko cyaje wabonye ejo bundi wanze kumbwira dore turi kwimukira muri amakaritsiye vuba ariko nta kintu urangaragariza uracyitwaye nkaho tutaziranye reba ujya ugira nta kibazo kuri njyewe wowe kwitonda iki si ko njye nawe tuba turi ariko urabizi ko ari ibintu ntabwo yabimenya gute yewe ugomba oya ubwoba bw'iki si njyewe ndahari ni njye mukuru w'urugo sha ukuntu kijya kinaraseka sha ari ukuntu useka nyine mwumva nanjye ndahindutse mwumva ubwo wakwigumira hano ngaha akaba ari njyewe tujya turabikorana gusa njye nyine n'ingobe oya ntabwo yabimenya sha oya ntabwo yabimenya reka tubyibone ahubwo se gahunda ni neza ubu nayo ngiye gushaka ya mafaranga siwabwiye ngo hari amavuta ushaka kugura nyine ndi gushaka amafaranga ejo bundi nzaba nayakuguriye itoto rigaruke aho yawe humura ugira yitwara neza nk'umwana mwiza hano ibindi byose njyana ari gukorera neza kandi ku murongo nzagusohokana ni ibintu byoroshye nzagusohokana neza ufata icyo ushaka unywa icyo ushaka byose ibintu byose biri kuri gahunda yego nibyo ngibyo ahubwo se nageze hano ariko nyine ndahageze nawe ari kugenda ubu nawe bose bagiye bose bagiye none guca ni isanzure hano mu rugo
murashaka ewe ushaka wanansoma ubu nta n'ikibazo kuba badahari ikibazo rwose sawa nta kibazo twabikora niduje se ndakeka ari madamu yabaje aka kanya se genda urebe turebe madani wowe uje se aka kanya uvuye ku kazi uvuye ku kazi aka kanya kuki utashe kare nibagiwe fone none itumye uva ku kazi uri kwihuta none ubwise usubira ku kazi gasubira ku kazi nyine ndi kwihuta gateze n'akazi ntaragakora nanjye nibwo ndi kuza ubwo reka mbe ndatunganya utuntu ubwo turasubira bebe singo sheri sawa naribye Samantha garuka yagiye sha garuka ntabwo cyahise agenda wewe amakurusha ariko uyu munsi ni uwanjye nawe uyu munsi ni uwanjye nawe byatanje nyine twigirira shaga we uzi ukuntu ari bukumbi none bari kuza bari kutubihiriza bari kuza sha kugira twigirire sha bageze mu rugo